Amen. So nago tributinde nko mvugiye wacu abidusabye ndifuza ko tutita tujya mu ijambo ry'Imana direct. Ariko mwanyemera tukaramya ho gato ya karirimbo just 2 minutes. Tubwire Imana ati turayishime kugwa umugambi idufiteho. Amen. Worship team, hagira babiri bamfasha batatu bagafata microphone. Turamya Imana just 2 minutes kugira ngo n'umugoroba koko tuze kwakira ikimana duteguriye ndetse tunayishimira. Yes. Ndagushimi yumugambi ufitiye ubugingo bwanjye. Kuko inyuguti zica ariko umwuka atanga ubugingo.
azamura ijwi ryawe bw'Imana ati Imana n'umugoroba ndi mu nzu yawe ijambo ryawe rigiye kumanukira hano ndagusabye ngo ryakire nk'umwuka simbyakire nk'inyuguti mu izina rya Yesu rihindure ubuzima bwanjye sinsigare uko ndi kuko ijambo ryawe rivuga ngo nk'uko serenge idashobora kumanuka mu ijuru isubire yuko idatoza ubutaka ijambo ry'Imana ariko rikubera rihindure umutima wawe rikwimpoweringe riguhereza ubuzima mu izina rya Yesu. Yes, Father God, turagushimiye kuko uno mugoroba udasanzwe, tugushimiye kuko amahirwe uduhaye kwa mu nzu yawe yo kongera kumva ijambo ryawe. Ntabwo tubifashe nk'ibisanzwe, tubifashe nk'ibidasanzwe. Mwami, turakubashe cyane muri uno mwanya, turagusabye ngo ijambo ryawe rihindure ubuzima bwacu, niridusige ko rigiye kudusanga, tugufunguriye umutima, tugufungurira ibitekerezo mu izina rya Yesu Kristo. Udukoremo umurimo binyuze mu ijambo ryawe, uduhindure, utwimpoweringe, dusohoke muri imiryango ari ikintu dukuye hano hantu, kuko ijambo ryawe ari ubuzima, kuko ijambo ryawe atari inyuguti, kuko ijambo ryawe atari amagambo, ahubwo ijambo ryawe ari ubuzima. Mwami, twiteguye kwakira ubuzima, twiteguye kwakira imbaraga, twiteguye kwakira icyo watugeneye n'umugoroba mu mwuzuro wacyo. Vela kosaba ipale suta lamanto sava regozo rekatosa kaparando salabaya rikatosa ketarabasopa ikarebasuta rabashante raba reketosa kaparigosa lamande ila conte parino sava likatosa katarabayande repasuta lamande kosaba irabasopa ketosa lamande liparikatosa radeba ipale sofra di kosa labaya dore hari umuntu uri guca mu bibazo bitandukanye. Mwami, dore hari umuntu ugukeneye uno mugoroba. Let me be your vessel of honor. Paradosha katarabayan ibreketosha kataraba sopatarosandeba lebele kontafele kosharabayane. Icyubahiro cyose kiraba icyawe kuko ari icyaha ibihe byose. Turakwiteguye, turakwiteguye mwana. Gira umuntu uvugana nawe uno mugoroba mu izina rya Yesu. Amen. Kadukomere Imana amashyi. Yes, haleluya. Ese ashimwe cyane. Uyu mugoroba ni umugoroba udasanzwe. Muri abanyamahirwe mwebwe mwabashije kugera hano kuko hari presence y'Imana, haba hari ubuzima. Amen. Ahantu havugirwa ijambo ry'Imana haba hari ubuzima. So Imana ibeze umugisha. Kandi ntabwo mbyizeye gakira, mbyizeye cyane ko n'umugoroba hari ikintu ndibuze kwakira binyuze mu mwanya w'ijambo. Amen. Umwanya w'ijambo ntabwo usanzwe, kandi n'umugoroba, believe me, ntabwo uzawicuza mu izina rya Yesu. Ntabwo itike yawe yapfuye ubusa, ntabwo umwanya wapfuye ubusa, ntabwo ibyo wavuyemo kazano wateye waraza, ahubwo wabaye intwari kuko waje aho Imana iri. Amen. Reka bikomere amashyi cyane. Yes, nk'uko mubizi turi mu kwezi kwa kuguhumurizwa cyangwa comfort. Tumaze igihe ababyeyi bacu babitwigishaho, umubyeyi wacu yaratwigishije, umubyeyi wacu Mami Peace aratwigisha, natwe tuje gukomereza aho bagarukiye, ndetse n'abandi bazakomerezaho. Kandi ntabwo dushidikanya ko uku kwezi kuzagira ikintu kudusigira mu buzima bwacu kidasanzwe. Amen. Imana itanga ihumure, Imana ikomeza umuntu mu bibazo, Imana igaragara mu bibazo. Iyo Mana niyo Mana izahinduka Imana ya muri iki gihe mu izina rya Yesu. Amen. Yes, reka tujye mu ijambo ry'Imana. Nk'ikiremwa muntu cyangwa nk'umuntu
turemanywe igice cyitwa emotional part ari nacyo Imana ihumuriza. Muze kumfata neza muri introduction kugira ngo muze kumva icyo naje kubabwira uno mugoroba. Nk'ikiremwa muntu turemanywe part yitwa emotional part. Emotional part ni igice kiba mu bugingo. Nkuko mubizi umuntu agizwe n'ibice bitatu: umwuka, ubugingo ndetse n'umubiri. So emotion part ari nayo Imana ihumuriza iba mu gice cyitwa ubugingo. Hallelujah. Iba mu gice cyitwa ubugingo ni nacyo Imana izaguhumuriza, kuko igice cyitwa ubugingo nicyo gice kirimo amarangamutima. So emotion part ariyo marangamutima ari mu gice cyitwa ubugingo. So emotion part rero igira ibice bibiri, ndabizi nago ndibo barambire, igira ibice bibiri. Emotion part igira, muri emotion part harimo sadness ndetse na happiness. Mu gice cyo cy'amarangamutima harimo umunezero ndetse n'akababaro. Imana iza guhumuriza umunezero wacu, iza guhumuriza akababaro kacu. Amen. So muri ako kababaro kacu Imana iza guhumuriza ni nayo pariti cyane ikomeye, kuko pariti y'umunezero iyo umuntu afite umutima unezerewe, iyo umuntu afite umutima unezerewe, umutima we uhora mu mashimwe, umutima we uhora unezerewe. Ndetse sometimes ari n'abantu babyibuka kubera umunezero. Iyo bigeze kuri pariti ya sadness, Imana irwanira cyane, ari nako Satani irwanira cyane. Ndaje mbasobanurire. Pariti y'akababaro Satani ayitaho cyane, kubera ko niyo mu muryango ukomeye umwinjiza mu buzima bwacu. Kubera ko uzarebe iyo ubabaye nibwo amaganyaza, iyo ubabaye nibwo kwiheba kuza, iyo ubabaye nibwo akenshi utsindwa, iyo ubabaye nibwo kwizera kwawe gusubira hasi. Nakuntu uwo muryango Satani atawukoresha cyane rero. So muri ubwo rwego rero Satani areba umuryango ufungutse mu buzima bwawe. Igihe Satani abonye umuryango ufungutse w'igice cy'amarangamutima, akora iyo bwabaga akagutera. Kubera ko pariti ya emotion part ni pariti ijya ituyobora cyane sometimes iyo tutabaye mu mwuka cyane. Ni ukuvuga iyo pariti yari y'akababaro iganjije emotion pariti y'ubuzima bwawe, mu bugingo bwawe, akababaro kakaganza ubuzima bwawe, Satani immediately numenya ahantu anyuze, wisanga wamaze gutekinga, Satani yamaze gutekinga ubuzima bwawe. Hallelujah. Ariko nanone ikiza ni uko n'Imana ipariti y'akababaro mu buzima bwacu iyibera amaso. Reka tusome ijambo ry'Imana muri Luka ibice 22:45. Ni igice muzi cyane. Muribuka Yesu benda kujya kumubamba, yasize intumwa ze ajya gusenga, arangije agarutse asanga basinzijwe n'agahinda, niko Bible ivuga. Arangije ababwira mubyuke musenge mutajya mu mwoshya. Mbona ikintu gikomeye yarakoze, yarabibonye ko akabaro kabo kafunguriye Satani umuryango. Arababwira ati, guys, nimutaba amaso uwo muryango mwafunguriye Satani muraza kugwa mu moshya. Umwe mu muryango ukomeye cyane utugwisha mu moshya cyangwa utugwisha muri temptations n'agahinda. Iyo utemeye ngo akugahinda ugahindure gusenga, ijambo ry'Imana iravuga muri Yakobo ibice 5:17, ngubabaye we senga. Ni ukuvuga ngo iyo pariti yawe y'agahinda utayikoresheje usenga, ugwa mu moshya wabyanga wabyemera. Haleluya. Turacyari kumwe, batugereje 45, please. Okay, katusome 46 ndabona. All right. Amaze gusenga, arahaguruka ajya kubigishwa be asanga basinzirijwe n'agahinda.
46 arababaza ati ikibashinjirije ni iki ni mubyuke musenge kugira ngo mutajya mu moshya mu ijambo rimwe mubyuke musenge mu muryango mufunge w'agahinda bitari ibyo muraza kugwa mu moshya muraza kugwa mu mutego wa Satani emotion part yiganjwe n'agahinda immediately wivuga ngo babyukiye ibumoso ahubwo wafunguriye Satani umuryango arangije aragutera hallelujah tekambere kena none ububi bw'ino ino party iyo emotion part yiganjwe n'agahinda batugire mu kubara ibice 20 kubara ibice 20 sadness agahinda naye mpamvu imana yitwa ngo imana yihumure ryose kuko irabizi igihe umutima wacu udahumurijwe igihe umutima wacu uganjijwe n'agahinda biragoye imana itagufatiranye urayicika satani atinjira direct kubara ibice 27 ujye ukora uko ushoboye kose nubabara mu mwanya wo kubabara make sure mu mwanya wo kubabara uhindure gusenga nkuko muri Yakobo havuga uhitujye gusenga wirukanka bitari ibyo urisanga wageze muri eta kwikuramo bizakugora yes uwiteka abwira Mose iyi ni inkuru ya Mose amaze kuvana abisiraheli abakuye mu Egiputa bageze mu butayu hano hari ku mwaka wa 40 yisomye neza Bible ngo bagira ahantu babura amazi ni naho ahanga Miriyamu yapfiri bamaze kubura amazi na Miriyamu amaze gupfa babwira Mose se Mose wadukuye mu Giputa kuza kutwicira hano hantu baramutonganya cyane usemye neza Bibiliya usanga baramutonganyije cyane muze kunkurikira neza usanga baramutonganyije cyane kubera rero agahinda Mose yakuye mu bantu yivaniye mu Giputa nta muntu umushyizeho iki nta muntu umushyizeho igitutu ari Imana yonyine batangiye kumutonganya Mose agira agahinda agahinda kamusunikira kuki ku mujinya ajya gusenga Imana ku murongo wa 7 Uwiteka abwira Mose ati ahanga Mose yari agiye gusenga ari kumwe na Aaron kubera agahinda Abisirayeli bamuteye bamubwira ati se Mose watuvanye mu Giputa kuza kutwicira hano hantu agira agahinda ajya gusenga afite umujinya umva Imana ukuntu yabwiye Mose Uwiteka abwira Mose ati enda ya nkoni wowe na Aaron mwene so muteranye iteraniro ry'Abisirayeli mubwirire igitare mu maso yabo kivushe amazi yacyo Imana imubwiye guperforming igitangaza ukuntu ariwo instructions ariko Imana ibibwiye umuntu wamaze kurakara ibibwiye umuntu watewe agahinda n'Abisirayeli akaza gusenga yarakaye imubwiye instructions zo gukora mu maso yabo kivushe amazi yacyo ubakurira amazi muri icyo gitare abe ari uko uha iteraniro n'amatungo yaryo amazi yo kunywa Imana ibwiye Mose gukora igitangaza kuvana amazi mu rutare ubundi ntago bibaho Imana yizeye Mose atarasubiza ku murongo wa 9 Mose yasubiza ati Mose yenda ya nkoni ayikuye imbere y'Uwiteka uko yamutegetse Mose na Aaron bateraniriza iteraniro imbere y'icyo gitare nkuko Imana yababwiye Mose arababwira ati nimwumve ibindi Imana Mose ntabwo yimubwiye Imana yamubwiye ati teranya Abisirayeli ubashyire imbere y'urutare ubwire urutare ati warutare we zana amazi Mose ateranyije iteraniro na Aaron umva ibyo yakoze wibuke umuza Mose ararakaye umva Mose arababwira ati nimwumve mwa bagome mwe muri iki gitare twabakuriramo amazi Mose we wait ibi ndindo abikubwiye urabibonye emotion part ya Mose yamaze kuganzwa n'agahinda yamaze kuganzwa n'uburakari Imana imuha instruction Mose yubahaga Imana Mose yakuye abisere mu Giputa bakunze ariko emotion party nekereza ko aka kababaro kari katangiye na mbere kuko ntabwo yafa kurakara gutse bite nuko na Abisirayeli bwari ubwoko butagombye ijosi kuko kwizera kwabo Imana akoze ibitangaza ariko bakanga bagasubira inyuma Mose rero aba overwhelmed biramurenga umva ibyo yakoze abwira urutare ati ese mwa Abisirayeli muri urutare sinabakuriramo amazi wait Mose niwe wakuriramo amazi cyangwa n'Imana
emotion party yaganjijwe na sadness satana aramwinjirira abayisha instruction imana yamuhaye umva muri iki gitare twabakuriramo amazi mose amanika ukuboko akubita icyo gitare inkoni yaka inkoni ye kabiri ibyo ngibyo imana byamubwiye imana yamubwiye kuvugana n'urutare uwe abisirayeli abisaba gome icya kabiri akubisa urutare inshuro ebyiri ibyo ngibyo nabyo imana yamubwiye emotion party yamaze kuganzwa kuko imana idukunda kandi ari nyembabazi ibintu byose imana ibikora kubw'imbabazi zayo kubw'idukunda umva ibyo mose yamukoreye rero mose amanika ukuboko akubita icyo gitare inkoni ye kabiri kivusha amazi menshi biraba iteraniro rinywa ryuhira riranywa ryuhira n'amatungo yaryo Uwiteka abwira Mose na Aaron ati kuko mutanyizeye ngo mwerekanire kwera kwanjye mu maso y'Abisirayeli nimuzajyanira iteraniro mu gihugu mbahaye murabona ikintu gikomeye satana abashaka arabizi ko nubwo Imana idukunda sometimes hari amakosa dukora Imana ikaba idafite kuturinda ingaruka zizava muri aya makosa Hallelujah irabizi ko nubwo Imana izaturinda nubwo izadukunda nubwo tuzajya mu ijuru Satani arabizi ko nidukora nidukoreshwa n'amarangamutima yacu yaganjijwe n'agahinda Satani yamaze gutangira kudukoresha arabizi ko Imana iradukunda izatubabarira ariko consequences zizava muri ibyo twakoze tuzazakira n'amaboko yombi Mose Imana yambwiye ati ntabwo uzagira Kanani emotion part y'umuntu ni ikintu gikomeye cyane niyo mpamvu kambabwira aka kantu mbere yuko nkomeza nujya uburakaye nujya ubabaye jya witondera decision ndetse na action ukorera during that moment jya wirinda imyanzuro n'ibikorwa ukorera mu kabaro no mu kurakara amen kuko bishobora kuba ari satani kuko nanone kurakara sometimes hari igihe imana ibikoresha kugira ngo igire ikintu ikemura ariko amahirwe menshi mwamaje kumva icyo nshaka kubabwira uno mugoroba emotion part ni ikintu gikomeye cyane ugomba kwitaho noneho byagira kuri sadness be aware reka dusome mu Baroma 2:18 dore ku 31 Abaroma 8 ibice 31 aho duhera please none uyu ni Paul ubwo bimeze bityo tuvuga iki ubwo Imana iri mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde iki cyanditswe murakizi cyane ako sinzi nimba mukimedita ku rwego gikwiriye kumeditwa ubwo Imana iri mu ruhande rwawe umubisha wawe yaba nde reka nkwereke emotion part cyangwa mu bihe by'agahinda no mu bihe by'umunezero ni ibintu udashobora kurimita kuko niko duteye tugomba kubabara tukagomba no kwishima ariko bimwe mu bintu bizatuma ukomera mu gihe cyo kubabara kwawe mu gihe cy'amakuba yawe mu gihe cya gihe sadness cyangwa akababaro gashaka gutekinga over mu buzima bwawe reka nkwereke ikintu kizagufasha kuko byo ntabwo uzabyirinda kubabara uzababara kwishima ko tubireke kubabara uzababara ariko bimwe mu bintu bizagufasha gukomera muri icyo gihe icya mbere ni ukwibuka ko Imana ihora mu ruhande rwawe igihe cyose
kuko iyo ubabaye wisanga watangiye kumva ese ya mana iracyahari, ese ya mana iracyankunda, utangiye kwibaza ibibazo bikwestioninga presence y'Imana mu buzima bwawe. Nitubesanye twese nanjye bahagaze imbere, iyo ugeze mu gihe cy'akababaro ukagera mu gihe cyo gutsindwa uri gukora ibintu bikanga, utangiye kwibaza ese mana uracyari kumwe nanjye, ese mana uracyahari. Icyo ni igihe udashobora gusimbuka kuko ufite emotion part igomba kubabara. So ikintu gikomeye rero kigufasha muri ibyo bihe ni ukwibuka ko Imana iteka ihora mu ruhande rwawe. Nasubiremo, iteka jya wibuka ko Imana ihora mu ruhande rwawe, nk'uko izina ryayo rivuga ngo ni Emmanuel. Reka tuasome. Yesu aza kuza mu isi yari abizi ko dukeneye Imana tubana nayo, not only twagiye gusenga, apana twagiye gusenga gusa, mu buzima bwacu bwa buri munsi. Kuko yabibonaga ko kujya gusenga buri gihe abantu basengaga ari uko bagiye ku musozi, basengaga ari uko bagiye mu ihema ry'ibonaniro, Yesu arabibona ari mwije avuga ati no, you know what, bano bantu banjye bakeneye Imana babana nayo. Kuko nugira agahinda utari kumwe n'Imana bikagusaba gufata urugendo kujya gusenga, sinzi ibyo uzahurira nabyo mu muhanda ugiye gushaka Imana, ariko Imana iravuga ati reka manuke njye kubana nabo, kubera ko igihe cyose nzaba mpari ku bwabo. Arangije batugire muri Matayo igice cya 21 nako turi ku 23. Kwibuka ko Imana ihora iri mu ruhande rwawe iteka ryose. Iteka ryose wacumuye utacumuye, wabaye mwiza wabaye mubi, Imana ihora mu ruhande rwawe iteka ryose. Yes, Matayo igice cya 1:23. Ahangaha ni igihe bavugaga kuvuga kwa Yesu, umuhanuzi Yesaya yahanuye kuvuga kwa Yesu, yabyeretswe kera arangira abantu aravuga ngo umwari azasama abyara umuhungu amwite Emmanuel, ngo dore umwari azasama inda kandi azabyara umuhungu azitwa Emmanuel, risobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Haleluya. So bino bitwereka ko umuntu wese wizera Kristo, Imana ihora iri kumwe nawe. Ntabwo hano bavuze ngo Imana iri kumwe n'umuntu ngo basenze gusa, wasenze utasenze, wabayeho nabi wabayeho neza, Imana ihora iri kumwe nawe. Icyo kintu cyo rukizirikana mu butwe wawe, wahuye n'ibibazo umeze neza, Imana ihora iri mu ruhande rwawe. Icyo kintu nikibutse muri situation, muri ibyo bihe bibabaje umutima wawe, bikubabaje, biguteza intambwe yo kongera kwizera Imana, kwibutsa ko Imana iracyari kumwe nanjye. Haleluya. Imana iracyari kumwe nanjye, apana nk'umuturanyi wawe gusa. Kuko ushobora kumva uti Imana iracyari kumwe nanjye, ukumva then what? Ntabwo Imana ndi kumwe nawe nk'umuturanyi wawe, just nk'ikintu like Imana agiri mu buzima bwe kugira ngo yitwe Imana gusa birangire. Dore ikintu gikomeye batugiye kuri 21, Imana iri kumwe nawe. Icya mbere 21, azabyara umuhungu azamwita Yesu kuko ari uzakiza abantu ibyaha. Icya mbere, Imana iri kumwe nawe kugira ngo igukize, ntabwo iri mu buzima kugira ngo yitwe Imana gusa. Icya mbere, iri mu buzima bwawe kugira ngo igukize, kugira ngo ikwereke ko ibyaha byawe ntabwo bigomba kukujyana kure yayo, bigomba kukuzana imbere yayo. Haleluya. Icya kabiri, Yesaya 9:6. Icya kabiri, kugira ngo ikubere umujyanama. Kuko hari igihe tuvuga ngo Imana ndi kumwe nayo, Imana iri mu ruhande rwanjye, ukumva birahagije gusa n'umenye ese ubundi Imana rwanjye kugira ngo ikore iki. Ariko icya mbere, igukize, harimo no kugukiza ibyaha byawe no kukwereka ko wacumuye. Ntibigomba kukwirukana mu nzu y'Imana, ntibigomba kukwirukana muri presence y'Imana.
tugomba kukwegereza Imana. Icya kabiri, Yesaya 9:6 kugira ngo ikubere umujyanama. Nimba turi kuvuga Imana itanga ihumure, tugomba kumenya ko Imana idatanga ihumure gusa, ahubwo inatubera umujyanama, counselor. Uyu ni Yesu bavugaga barimo barahanura ibye yarataravuka. Ugutegeka kwe n'amahoro bizagwira ku ntebe ya Dawidi. Katusubire inyuma ku murongo wa gatanu. Bible y'Icyongereza niho gatandatu, Kinyarwanda version ni gatanu. Uyu ni Yesu wari urimo urahanura. Yesu aravuga ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese, Uhoraho, umwami w'amahoro. Reba, azitwa igitangaza, umujyanama. Ese ubundi Imana ni umujyanama wawe? Inde mujyanama wawe wa mbere? Haleluya. Imana ihari kugira ngo igukize. Icya kabiri, ikubere umujyanama. Ntabwo bigeze baprecisa ngo umujyanama mu biki. Umujyanama mu bintu byose. Kuko ijambo ry'Imana avuga ngo nitukira abacu ngo twiyobore. Nimba tutiyobora rero, umujyanama agomba tuyobore mu bintu byose. Haleluya. Counselor, your first counselor ni Imana. Niyo mpamvu mubyeyi wacu akunda kutubwira ati nujye usiba kuza mu nzu y'Imana, jya ubanza ugishe Imana ati Imana ko ngiye gusiba iyi gahunda, koko ndayigo presence magahushya. Usibe ari uko wabanje gupresenting Imana impamvu yawe, kuko niwo mujyanama wa mbere ugomba kugira mu buzima bwawe. Counselor azaba iruhande rwawe. Bwa gatatu, nk'Imana ikomeye. Bible y'Icyongereza ikoresha Mighty God. Imana ikomeye, Imana ishobora byose. Ntabwo izitwa Imana yo mu ruhande rwawe gusa, ahubwo izitwa n'Imana ikomeye, ikurenze ibyo utashobora kwirenza, igukiza indwara zawe zose. Imana itananirwa n'ikintu na kimwe. Haleluya. Cyane haleluya, cyane haleluya. Izitwa Imana ikomeye. Hano turi kumwe vuga amen. Izitwa Imana ikomeye. Nyuma yo kuba umukansara wawe, nyuma yo kuba umujyanama, nyuma yo kugukiza, izitwa Imana ikomeye mu buzima bwawe. Uzagenda wirata bati mfite Imana ikomeye, mfite Imana ikomeye. Yes. Impamvu ya kane y'Imana kuba mu ruhande rwawe, kugira ngo iguhereze amahoro. Izitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, Data wa twese, Uhoraho, umwami w'amahoro. Ihari mu buzima bwawe kugira ngo iguhereze amahoro. Kandi amahoro, ijambo ry'Imana rivuga ngo amahoro Imana itanga si nka y'ab'isi batanga, kuko amahoro y'isi itanga aba limited. Ariko amahoro Imana itanga ni ya mahoro agusanga mu bibazo bitakwemerera guhumeka, bitakwemerera gushima Imana. Yesu akavuga ngo shalom, akakubwira ati amahoro. Nubwo ubona bimeze nabi, isi iri kukwereka ko imiryango yose irafunze, dore amahoro Imana itanga, dore impamvu Imana yo kuba mu buzima bwawe, kugira ngo iguhereze amahoro ayo ab'isi badatanga. Niko ijambo ry'Imana rivuga amahoro y'Imana. Amen. Haleluya. Hari abantu bari gufashwa venga amen. Iguhereze amahoro. Parako shanta baradiva. Ndeki ikintu cya kabiri kizagufasha. Icya mbere twavuze kwibuka ko Imana ihora iri mu ruhande rwawe ibihe byose. Haleluya. Ihora iri mu ruhande rwawe ibihe byose, kugira ngo ikubere, iguhereze amahoro,
kugira ngo igukize, kugira ngo ikubere umujyanama, no kugira ngo ikubere Imana. Imana imbyize ute? Ikomeye. Hallelujah. Icya kabiri kizagufasha kudatinya abanzi bawe. Abanzi bawe mvuga ntabwo ari abantu, si abantu gusa. Ikintu cyose gishobora kubangamira ubuzima bwawe gihinduka umwanzi wawe. Ndizera hano tukiri kumwe, katuhereze Imana icyubahiro. Ikintu cyose gishobora kubangamira ubuzima bwawe kikubera umwanzi. Icya kabiri kizagufasha muri ubwo buzima ni ukudatinya abanzi bawe. Uko umubyeyi wacu akunda kwigisha akatubwira ngo umwe mu miryango ikomeye yinjiza Satani, ihereza access Satani mu buzima bwacu, ni ubwoba. Murabyuka akajya abitwigisha ni ubwoba. So bimwe mu bintu bikomeye rero ugomba kugira, imwe mu myitwarire igomba kukuranga mu gihe emotion part yawe yamazwe kwatakwa n'agahinda bitewe n'ubuzima urimo urabamo, kuko ntabwo ugomba kubicika. Jutinyuka. Nimba barimo baragusohora mu nzu, wigira ubwoba. Nimba wabuze akazi, wigira ubwoba. Buri kintu cyose kiza kugira ngo kibangamire umutima wawe, gifungurire umuryango w'ubwoba Satani, gifunge, kereka ko ntabwo ugitinya. Kubera iki? Reka nkuhereze backup. Isaiah 57:7. Cyane cyane ikintu kikunda kudutera ubwoba, urupfu, indwara ndetse n'ubukene. Ibyo bintu rero iyo wabashe kubidominate ngo ukabiba hejuru, ibindi byose biba ari bitoya imbere yawe. Ibyo ngibyo ubashije kubitinyuka ukabwira ati peti, I have a mighty God, mfite Imana ikomeye. Yes. Reka nkuhereze backup. Mu gihe utagomba gutinya ikintu icyo ari cyo cyose cyaza kubangamira pariti yawe ya emotion, jya ukibwira ati kuko umwami Imana izanabara, nicyo gituma nazamwara. Murabyibuka ko twasomye ijambo ry'Imana katuye Imana ihora mu ruhande rwacu iteka ibihe byose, ntago yakubona useba, kuko umwami Imana azanabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hakamera nk'urutare, kandi nzi yuko ntazakorwa n'isoni. Haleluya. Jya bihangara ubwire gutyo, kuko umwami Imana azanabara, ntago nzamwara. Kuko umwami Imana ari mu ruhande rwanjye, ntago nzamwara. Ndi kumwe n'Imana ikomeye. Reka ntago twabeshyanye, tujya tugera mu gihe bidusaba kwatura ayo magambo. Mwabyanga mwabitabona harimo bariraza Inyanza, ndabizi twese tugera muri ibyo bihe, ukibaza biragenda bite. So back up rero, kuko umwami Imana azanabara, kuko umwami Imana azanabara, ntago nzamwara. Befacing ubwira ati yes mwaje ndabibona, ntago ndi bubasubize, ariko ntago ndi bumware. Mfite Imana mu ruhande rwanjye ihora ihagararanye nanjye. Parako shantabaya. Erega ikibazo ni uko tubigeramo tugahereza umwanya munini sadness. Iyo tuyihereje umwanya munini rero, ntitukoreshe dusenga, Satani atayinjira immediately. Ariko iyo ubigezemo ukamenya ubwenge, ugatumenya ati aha nabigezemo, ni iki cyo gukora? Sometimes tubigeramo ukahita wivictimiza, kandi kuri iyi si ikintu mashije kubona mami. Iyi si ntabwo ari iy'abantu bigize victime, niyo abantu bahagarara bikaza bakabifacinga. Yes, agahanga kareka kamera nk'urutare. Haleluya. Iyo tubigezemo turi victimiza, aha ukigira ukuntu, kandi se niri bukugirira impuhwe. Satani arakurya ku mirembo ngo niwe ugirira impuhwe. Warashaka kukubona wapfuye nko muri Yohana 10:10 bavuga, arashaka kukubona wangiritse, wapfuye, watsinzwe mu buzima. Rero nugira temptation ziza mu nzira yawe,
uki victim zo kuvuga semana kuciyemeye ko bimbaho eh no you get kumwe imana zana bara no fit imana iruhande rwanje yes kandi imana izagufasha nagizemera kutsindwa kuko ikurikira ijambo ryayo kugira ngo irisohoze icyakabiri kizajya gituma udatinya nugera muri situation nuko ibuka ko imana yaguhinduye umutsinzi ndetse no kurushaho ndaje dusenge mu kanya kuko aya magambo umubyeyi wacu arabitwigisha buri munsi ariko Paul yaranditse aravuga ngo inyuguti zirije ariko umwuka atanga ubugingo iyo rero turi kumva ijambo ry'Imana gutya nituryakire nk'umwuka turyakira nk'inyuguti kandi inyuguti zirebagirana ariko umwuka aganza ahageze so rero iyo ijambo ry'Imana rivuga badushyirire muri mu Baromi 8:37 twasome iyo dusomye ngo Imana yaduhinduye abatsinzi ndetse no kurushaho ukabyakira nk'ibintu byanditse usohoka ukabyibagirwa ariko iyo byakiye nk'umwuka ukabyakira bati niko bimeze umwuka ahita taking over ariko iyo byakiriye nk'ibintu byanditse usohoka kuko inyuguti zirebagirana oya ahubwo muri ibyo byose turushishwaho dushyiraho muri NKJV turushishwaho kunesha n'uwadukunze kunesha n'uwadukunze dushyiraho NKJV nibivuga neza NKJV KJV rukuna arimo amagambo ari complique NKJV okay katukoresha KJV nacyo in all those things we are more than conquerors ngo turabatsinze ndetse no kurushaho through him that loved us nimba wizera urukundo rwa Kristo n'icyo rwakugize umutsinzi ndetse no kurushaho apana umutsinzi mu kantu kamwe mu bintu byose kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo dushobozwa byose na Kristo uduhereza imbaraga ariko hari abantu iryo jambo ari inyuguti nimba ari ikintu tugomba kwitoza spirit revival time ijambo ry'Imana tugomba kwiga kuryakira nk'umwuka apana amagambo yanditse naho ubundi bizahora bitubera history bizahora bitubera novo amen tujye tuvuga I am more than conqueror ndi umutsinzi ndetse no kurushaho hallelujah uri umutsinzi ndetse no kurushaho kubera Kristo yagukunze nimba warize urwo rukundo rwe rero uri umutsinzi ndetse no kurushaho nibijya biza rero tugira muri situation yibwira ati Imana yampinduye umutsinzi ndetse no kurushaho birakora kuko ijambo ry'Imana ni rizima niko mu Baheburayo havuga kandi rifite ubuzima face it ndi umutsinzi ndetse no kurushaho Timoteyo 2:27 turangiriza aho ngaho ubundi tujye mu mwanya gusenga Timoteyo 2:27 Imana yaguhinduye umutsinzi ndetse no kurushaho hari ukuntu twigira abanyamwuga cyane bati twatogota cyane ukabona uvuga ati uyu muntu byatogota ntabwo yagera mu bihe by'ibibazo I know kandi ni wowe wa mbere birembeje hari ukuntu twihisha mu ndimi papa hari ukuntu tujya twihisha mu ndimi ugatogota umuntu yakora ati uyu muntu ntajya agira ibibazo aturanye n'Imana hallelujah ariko twese bitugeraho ariko ikiza cy'ibyo bintu nuko bikusiga bikuzamuriye kwizera iyo bitakwisha iyo bicitse bigusigira kwizera Imana niyo mpamvu reka mbabwire nimugatinye igihe cyo kubabara nimugatinye igihe cy'ibibazo kubera ko iyo ubivuyemo ubivanamo uvamo ufite izindi mbaraga uvamo ufite kwizera Imana ku rwego ruri hejuru ijambo ry'Imana kuko Imana itaduhaye umwuka w'ubwoba ahubwo yaduhaye uw'imbaraga n'urukundo
ndetse no kwirinda. Haleluya. Umwuka w'ubwoba ntabwo uri muri option y'iby'Imana yaguhereza. Haleluya. Niyo mpamvu iragira making sure ikubwira ko iri kumwe nawe, ikubwira ko uzanyura mu mazi ariko ikanyuranamo nawe, ikubwira ko uzanyura mu rekwe unyuranemo nawe. Ira making sure ko emotion part yawe idafatwa na Satani. Haleluya. Ikubwire ko mu bintu Imana itanga ubwoba naburimo, kiretse umwuka w'imbaraga ndetse no kwirinda. Haleluya cyane. Haleluya kandi haleluya. Umwuka w'imbaraga ndetse no kwirinda. Uku kwezi kwa comfort, uku kwezi ko kwizera ndetse no kumenya Imana itanga ihumure, reka mbabwire kugusigira iki kintu: Imana ntago ijya idutererana. Imana ihora iri mu ruhande rwacu ibihe byose. Haleluya. Ihora iri kumwe nawe ibihe byose. Ntago izagusiga n'izaguhana, izabana nawe, izaguheka. Ijambo ry'Imana rivuga ngo izaduheka mpaka imvi zacu zibaye uruyenzi. Mu ijambo rimwe irashaka ngo umenye ntago uhita Imana gusa, nayo ikwita umwana wayo. Iyo umenye ibyo ngibyo rero nta kintu kigukanga. Haleluya. Haleluya. Nyamara turi kuvuga ibintu bikomeye, kuko ibi bintu iyo tubyizeye biduhindura mindset. Umubyeyi wacu aratubwiye tugomba gusettinga mindset zifite belief zitajegajega, kuko nago ntago ariko twese bajya kutujugunya mu muriro twakomeza tugahagarara. Bisaba abantu bubatse belief mindset ifite kwizera itanyeganyega. Niyo twubakiye kuri iri jambo ry'Imana, belief zacu tukazihagararaho nizo zihindura ubuzima bwacu. Haleluya. Naho muri siko twese dushobora kuvuga rya jambo riri muri Yesaya 57:7, ngo kuko umwami Imana azana abana. Hari abantu bivugisha umunwa ariko umutima uri kure, kubera ko ntari belief zawe zirajegajega. Ibintu wizera ntabwo bihagazeho n'amaguru abiri. Haleluya. Kubera ko ubyakira mu nyugutu, ubyakira bati ah niko bimeze, ariko ijambo ry'Imana ugomba kugyakira nibyo koko ni ibingibi, kuko ijambo ry'Imana ni rizima. Haleluya cyane. Haleluya kandi haleluya cyane. Haleluya. So tugiye gusenga ariko ibintu bibiri ubitahane. Imana nta na rimwe izigena insiga mu buzima bwanjye. Ibyo ngibyo byo ntabwo biri muri option, kandi hari mu buzima bwanjye kugira ngo imbere Imana y'amahoro ihari mu buzima bwanjye, kugira ngo imbere Imana ikomeye ihari mu buzima bwanjye, kugira ngo ikubere Imana umujyi w'umujyanama, ikubere umujyanama. Icyakane ikubere agakiza. Amen. Haleluya. Ibyo byose bifatanyiriza hamwe kugira ngo cya gihe ugeze muri moment y'akababaro ukanyure hejuru. Haleluya. Haleluya. Kuko ijambo ry'Imana rero twumvishe tujye gusenga Imana nirize nk'inyuguti, kuko igihe wabyumvi harimwe ibyo navuze bavuze wumvishe wisomeye, ariko uno mugoroba bigombe bihinduke ubuzima, bigombe ubyakire nk'umwuka uhindura mu izina rya Yesu. Paradosha kataraba. Haleluya. Icyakabiri, iga gufesinga ikintu cyose kiza kigamije ko kubabaza. Byige naho ubundi uzahora utsindwa. Haleluya. Haleluya. Iga guhangana n'abantu bakubwira nabi, iga guhangana n'ibintu bikujegajeza. Byige kuko nibyo bizaguhindura umuntu ukomeye. Naho ubundi uzahora uri weak, uzahora ufatiranwa na Satani. Haleluya. Haleluya. Kama se duhaguruke tujye kwakira umubyeyi tuze dusenge, ubundi iri jambo rihinduke ubuzima mu izina rya Yesu. Papa turakwakiriye.
reka mbasabe twongeye dukomera amashyi mukozi w'Imana. Yes, hari abantu bahawe umugisha, reka twongeye tumukomera amashyi menshi. Yes, reka twicarire mu minota ibiri. Ubundi ngira akantu gato nongeraho, ubundi dusengere rimwe tuvuge ngo amen. Come on somebody, shout hallelujah. Ongera cyane uzamura ikiganza uvuge ngo hallelujah. Avuze ikintu gikomeye nshaka gushimangiraho kuri emotional part. Iteka iyo amarangamutima yawe yabisobanuyeho, iyo amarangamutima yawe akomeretse, iyo amarangamutima yawe ababaye, iteka ukihutira gufata decision, iteka ukihutira gukora ibintu runaka, biguta mu kibazo kandi kugira ngo uzakivemo. I swear, iteka iyo ubabaye, mwabonye na story ya Mose, Imana imubwiye icyo agomba gukora ariko ageze imbere aratangira mwabagomema. Imana imubwiye ngo agende utukane, yambwiye genda ugire gute, ubahe amazi mu gitare. Kubera iyo anga, kubera uwo mujinya, kubera iyo ukuntu bihagaze muri we n'amarangamutima, kubera ubwoko, kuko leadership ntabwo ari ikintu cyoroshye. Sirita umuntu wese uri muri sector ya leadership, ugira ahantu uhurira n'abantu, ugira abantu uyobora runaka, ugira abantu h'umurongo runaka. Trust me, iteka iyo umujinya wawe, iyo amarangamutima yawe atabaye controlled, trust me, umesinga up bikarusha uko wagacecetse cyangwa utakagize icyo ubikoraho. Kubera iyo mpamvu Moses yakubise urutare kabiri. Dore ikibazo Moses atari afite, tuvuge ngo amena mbabwira kandi, ntiyari azi ko urwo rutare risimboliza Kristo. Niyo mpamvu Imana yamubwiye genda uvugane n'urutare, apana gukubita, kuko igihe cyo gukubitwa k'umwana w'intama w'Imana ntago kiragera. So kubera umujinya akora, niyo mpamvu ingaruka yakuyemo, yarebye Kanani ariko ntiyigeze ahagera, yaraharuhiye. Murebye traje Moses yakoze kugira ngo abageze i Kanani, yarakwiriye kurya ku buki n'amatunda y'i Kanani, ariko kubera kudakontrolinga. Icya kabiri, Imana dukorera ni Imana y'amahame. Igihe cyose wishe ihame ufacinga consequences, that's it. Hari ibintu n'Imana ubwayo itagira imbaraga zo kukubohoramo. Kubera iki? You choose it. Can I teach you something? Muri ubu buzima turimo, ibi turi kubigisha ntabwo twabuze ibindi twiga. Comfort turayikeneye nk'abakristo, kuko iteka Satani araturwanya kurusha n'uko arwanya abapagani. By the way, tuvuga nka mena mbabwira kandi, mwese hano hari ikintu twahurizaho. Igihe utari bwakizwe, nta bibazo wagiraga byinshi. Yego, hari abantu byabayeho, ariko umwanya umaze kuza mu Mana ugikizwa, Satani ahita kwataka ukibaza, ariko se kuza mu Mana, mujye mumva n'abantu babivuga, kuza mu Mana biteza ikibazo. Tuvuge ngo amen. Umva nkwereke, igihe cyose uteye intambwe ya mbere uva mu isi usanga Imana, Satani agomba kugukubita. Uzi impamvu atagukubita? Kuko ukiriyo. Impamvu atagukubita? Kuko ukiriyo. Nta kintu agushaka kuko uri uwe. Nta kintu yaza gushakaho kuko already aragufite. Ubwoba ni ubuhe? Igihe uzahindukira ukavaho hantu ukaza mu Mana. Uzi impamvu mu Mana, icya mbere dukura mu Mana ni agakiza, icya kabiri ni ugufindinga purpose, nuko discoveringa purpose. Ni iki Imana yaturemeye kugira ngo ubuzima bwawe bubeho bufite intego? Reka mba shocking, ntushobora kubaho ubuzima bufite intego utari muri Kristo, kuko intego uyiguhishurira n'uwakuremye. So igihe rero utamumenye, mutaraganira, hatarakudiscoveringira, trust me, so Satani bafite ubwoba. Numenya purpose yawe, numenya aho ugomba guhagarara, numenya uwagizwewe muri Kristo Yesu, uzamukandagira kandi uzamurya. Bimwe mu bintu bizonze Satani ni umuntu wisobanukiwe. Uzi impamvu Imana ikirema Adam yaramubwiye ngo have dominion. My goodness, urumva iryo jambo? Fata dominion, fata ubutware,
You have to read. Ugomba kuyobora, ugomba gufata your position. Ikintu umwana w'umuntu yaherewe muri Kristo Yesu nicyo Satani nawe yashakaga mu gihe cy'Adamu. That's why agomba kugukubita kuburyo urambirwa. So iyi rero ni amahame abari kutwigisha hatubwiye uburyo tugomba kuruhukira muri Kristo Yesu. Niwe wenyine yaduhihumure, kuko niwe nyirihumure. Ibibazo ntago bizabura kuza, sinatwe twenyine, n'abandi batubanjirije muri aka gakiza bahuye nabyo. Icyo kirumvikanye? Come on somebody shout hallelujah. Ibibazo bizaza, intambara biza, na Yesu ubwe yaravuze ngo sinsenze ngo bakure mwisi, ahubwo ugire gute kuyibarindiremo. Mwene magambo, ufite protection. Icyama mwese mukankuru cyatu vuge ngo haleluya. Ufite protection iri divine ku buzima bwawe. Iyi guhereza amahoro n'ibyo ukora byose. Aduhaya makizi tugenderaho. Reka nongere iki kintu. Ugomba gutravaya spiritual life yawe ku buryo irenga amarangamutima yawe. Reka subiremo. Igihe amarangamutima yawe yaganjije yabaye hejuru y'umwuka wawe, uzakora amakosa. Iteka ibibazo ntituzabibuza kuza, ibibazo ntituzabura, ntituzabihagarika. Icyo dukora ni iki? Turi travaya spiritual, ukazamura capacity yawe y'umwuka ku buryo ibibazo byaza ukabigendera hejuru, atari ukuri marayika, atari ukudafite umubiri, ahubwo spiritual part yawe ifite capacity to sustain. Somebody shout hallelujah. Ntabwo ndakumva vuga ngo cyane hallelujah. So iyo tubwira abantu ngo muterane, iyo tubwira abantu musenga, mufate ijambo, mufate umwanya wo gusenga nk'uyu tujye tugira mu rugo kibe tugasenga, dore ikintu uri kubaka. Uri kubaka spiritual capacity ku buryo ikibazo kizaza ufite imbaraga zo guhangana nacyo. Umugabo witwa Yobu, Yobu siraho Yobu igice cya mbere umurongo I think wa gatanu, umva icyabaga. Yajyaga gusenga Imana hagatamba ibitambo bye, ariko akibuka akaba ati no, n'abana banjye reka nabo mbatambire. Yabatambira akanabasengera, umva icyabaye. Igihe cy'ibibazo biraza. Yobu gatanu rimwe, nuko iminsi y'ibirori byabo yagiraga Yobu akabatumira abana bavuye mu birori ngo abeze, akabyuka kare mu gitondo agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo. You get my point? Kuko Yobu yavugaga ati ahari abahungu banjye bakoze icyaha bahemukira Imana n'imitima yabo. Kuko niko Yobu yagizaga gute yabigenzaga. Munkurikire, shyiraho ku murongo my goodness wa 20 I think so, shyiraho 20 twumve. Wumve igihe cy'ibibazo kiraza kuva iyi distance mu murongo wa 5 ukomeje kugera ku murongo wa 19, ni ibibazo na makuba yamugezeho. Umva ukuntu yayitwayemo. Somebody shout hallelujah. Maze Yobu ahera ko arahaguruka ashishimura umwitero we byari maze kumugeraho, arimoza yikubita hasi agira ate arasenga. This is the key. That's why tubwiye ya jambo ry'umuyo ubabaye nagira ate nasenge. Va mu birori, va mu kuko nujya mu birori bizakongera depression. Uzagenda urebe abandi bana ahantu bageze bati mana we utahe depression yageza, dore ubabaye karabashata. Amaze ibibazo kumugeraho aragenda arapfukama, gushishimura imyenda n'ikimenyetso cyo guca bugufi, arirekura ajya kumumeka we kumuremyi we, arapfukama arasenga. Umva icyabaye. Ashishimura amyitera arasenga. Next, navuye mu nda ya mama nambaye ubusa. Umva iri sengesho. Nzasubira mu nda y'isi ntacyo nambaye. Umva rero, Uwiteka ni wowe wabimpaye. Deja ararikonesa ko amaboko ye atigeze amuha ikintu na kimwe, ahubwo Uwiteka yakoresheje amaboko ye kugira ngo amuhe ibyo yari atunze. Kariadoshatakapa. Icya mbere, ibi nari mfite nta bwoba mfite kuko hari uwabimpaye. Uwabimpaye ni nawe ugize gute ubyishubije. Uwiteka ni wabimpaye kandi Uwiteka ni ubyishubije. Umva izina ry'Uwiteka. Umva umuntu wubatse spiritual capacity. Abana barashize, business zirashize. Bimwe mu bintu abantu hano twahura na Yobu twamera nk'abasazi.
nabi nta muntu urahura nk'ibintu Yobu yahuye nabyo. Abana bose 10 barashira, businesses zirashira, amatungo arashira, umugore we yishakiye amukunza aramubwira ati wowe rero yituke wipfire n'ubundi uri marehemu. Yo baravuga ngo izina ry'Uwiteka Imana ibaze nk'ukuntu Imana yamurebaga iri mu ijuru kaba ati this is my son. Kubaka spiritual stamina, my people, please pray. Wikwigirisha, wikwisenga, senga. Uyu munsi hari ibyo uri guhura nabyo bikagucarenjinga. Ejo dore rero ikibabaje, ukukura mu gakiza niko intambara ziyongera kandi ziremera. Icyiza rero si ukuzihunga, icyiza ni ukubaka spiritual stamina ku buryo byaza. Hari ikintu bita muri football bita contre shock, murakizi mu cyongereza bita I think shock absorber, murayibona bayishyira hano ku murundi uzi kiba. Ubundi hano hantu harababaza iyo bahagukubise nka godio barahaproteja, nubwo bahagukubita urababara ariko ntabwo ubabara nk'ingano y'uko wagombaga kubabara. So hari ama contre shock tugomba kwakira mu buryo bw'umwuka. Umutima wawe ukambara contre shock, ibyo uzahura nabyo kubabaraho, I assure you uzababara, that's it. Ariko nyuma yo kubabara there is a umva nka Yobu ngo arasenga, imbaraga zigusubiza mu cyumba ngo usenge, uzazikura muri spiritual capacity uzaba warabyurudinze. Icya kabiri, ibibazo iyi si ifite, my dear people are dying. Abafite abagore, abafite abagabo bari kwicuza impamvu bashatse, abafite abana barifuza nk'iki kirumbo, abandi batarabyaye Imana waduhaye umwe, ibibazo biri hano abatarashaka no Mana yanjye kuki wabyemeye. Donc ibibazo bihari, nimutiga kuruhukira muri Kristo muzasara. Mundebe hano, watch me please, watch this. Uyu munsi urasanga umujene mama w'imyaka 20 hari kugera mu muhanda yivugisha 215 biraba uwo nguwo nta mugore nta mbeba nta nkoko ariza. Abantu bashyushye mu mutwe, abantu ibi ndabeshya nibyo. Uyu munsi urebye, urebye pressure ihari, pressure ya success, pressure yo kugera ku si bibi. Kumyaka 20 umuntu ari nzakira nte, nzakira nte, bamwe bariba abandi bakagambara abandi kugira just come on, come on. Abajene muri hano hari gihe njya mbona, sorry to say this, abajene ari nk'abasazi. Nta ukira ku myaka 25 nawe nimba warabihawe ni wanyu sava, ariko nimba ari wowe ugiye gutangira umva, koresha amaboko yawe, senga, wizere Imana. Imana yatangiye umurimo mwiza muri wowe, no kubikora izabikora. Yabiguha ku myaka 25, yabiguha ku myaka 30, yabiguha ku myaka 40, it's okay. Mugabanye amapresha, mwige kuruhuka. Mana we miliyoni ndashaka gutunga imodoka ku myaka 25 iwanyu ni reko, mureka mbabaze, so ntago yigeze abigeraho, nyoko byaramunaniye, wowe urinde kubigeraho. Avensenka ventruasa, who are you? Impinduka mumujyana ibyiza, ariko it takes time my dear, it takes time. Passion ni imwe, reka mbabwise ukuri, bamwe muri mwe b'impamvu Imana itaba blessing. Imana ireba ibintu yaguha ukeneye, ubibonye kuri iyo myaka wahita upfa. Ntiwigeze wubaka mindset ikishaka mbere yuko usaba amamodoka n'ibindi, banza uzamure mindset. Ifi hari urugero rw'ubumenyi ugeraho ku buryo nta kintu wabura muri ubu buzima. I repeat it, hari level ya wisdom nzabibigishaho. Lesenke z'ukwa gatanu, make sure ngo ntabwo ubuze, nzaba ndi kwigisha inyigisho ivuga ngo the cave of Adulam karaba sotaraba, ubuvumo bw'idura. Nzabereka uburyo Imana i preparing umuntu kugira ngo yinjire muri success. Gira mugenzi wawe ngo rendezvous resenke zwa gatanu kari kaso paragada. Niyo waba ufite indi gahunda, make sure ngo urayishyuza buri hano.
nzabereka hari level ya wisdom ugeraho kuburyo utaburara bajene muri hano mufuge ngo amen find rest find peace in Christ ruhuka umutima umutwe washyushye ku myaka 22 nugira 40 uzashyuhute ufite abana batatu bane bari muri secondaire cyangwa bari muri primaire uyu munsi ama Cambridge bishyura hafi miliyoni ugatera imiba uzasarute noneho mu gitangiye nona umutwe ugishyuha fata umutwe wawe ujyane muri scriptures ujyane muri mu gusenga uzimpamvu aho niho hari frigo izahukonjesha find rest find peace nibyo muturuka mu miryango igoye nibyo urashaka kugira ibintu uhindura mu muryango iyo passion ndayumva ariko it takes time no kubaka capacity hari abantu imunsi mubonye miliyoni 20 haki ya Mungu wakwibuka gukora business uvuye Dubai kabiri nta kikujyanyeyo njewe nzumuntu haki ya Mungu nzumuntu ni mwene wacu ndamuzi yabo yigeze kuba umuntu yigeze kumu blessinga n'ibihumbi 2,500 by'idolari akibifata hati ngomba kugenda mu ndege nkica umuzimu deja ibihumbi 3 mwo gutekereza ikintu wakora muri iyo ntangiriro hati no ngomba gutanga mike hata nkabanza nkagenda mu ndege nkumva ukuntu bimera ngo hagomba gupfa umuzimu umuzimu yicirwa mu masengesho ntago yicirwa mu ndege muri guhabwa umugisha umva mbabwiza ukuri find peace mbabura ndebere mugenzi wa munyeganyeza umurebe mu maso mbwiye ngo find peace fikira mubwire murebe mubwiye ngo ruhukira muri Kristo twese tuzamuye ibiganza tuvuga ngo haleluya nongera uzamuye uvuga ngo haleluya Kristo niwe humure amahoro tuza akazi ntagahari yego gusara si cyo gisubizo tuza mu rugo bararwaye hari ibibazo meze senga nurangiza utuze kuko umwami Imana azantabara aya hari isezerano ufite ryo gutabarwa hari isezerano ufite ryo guhabwa icyubahiro hari isezerano riri ku buzima bwawe Petero yaravuze ngo ubwo dufite ibyasezeranijwe ubwo dufite ibyahanuwe ku buzima bwacu ngo birushaho gukomera semene haleluya sema haleluya sema he find peace depression reka mbereke depression ni umwuka suburwayi do you get my point depression ntagari uburwayi it's a spirit depression nuko kwima fite depression nuko riwe fite depression akantu kose karakoma depression akantu kose depression ndabizi nta myaka 5 muyimenye nta myaka 5 ndabeshya ngo gahinda gakabije kakabije ryariko njewe mbabwije ukuri depression nyimenyeje umuntu badata ko ntayo bigeze ntibabayeho nuko batari bafite ibibazo se uyu mwana uyu munsi hari umukobwa wigeze kwiyahura I think ni hano mu mugi ngo umuhungu ngo yamwanze come on ngo I'm depressed umu sheri yambwiye nabi hari ukuna tazi kwitwa abazimu solution you have to build the spiritual stamina aya in prayer reka mabwisa ukuri iyo ugeze muri prayer hari umurimo runaka imana igukora kuburyo ikibazo cyose cyazuka kibati vayo umva nkubwire ibibazo ducamo nibyo bidukora intambara tunyuramo nizo ziducura abo turi buri munsi find peace relax
kandi nutabikora imitsi izaturika. Harya basigaye byita gute ni stroke, niyo ndwara uyimenye mu minsi ingahe? Ndi pasteri nzi ibyo mvuga. Umuje nakaze imyaka 20 ngo gusinzira byana, maze imyaka 2 ntasinzira. Ye uzasinzira ryari? Babyita isomia, kudasinzira ni isomia nyine. Find rest, find peace, tuza humeka. No, find peace mu bibazo. Uzirindi isezerano dufite rinjeho aya Yesaya nunyura mu mazi. Umva igitangaje, ntago azagusimbukisha amazi, uzayanyuramo, ariko icyo azakora azabanana. Ngo nuca mu muriro ntacyo uzaba, nzaba ndi kumwe nawe, ariko uzagira gute? Uzawuca. Uzi impamvu uwo muriro, uzi impamvu hari ibintu uwo muriro ugomba gutwika biri muri wowe kugira winjire mu cyubahiro cyawe. Tuvuge ngo haleluya. Ibi mbabwira sinjuga, na Yesu umwana w'Imana, na Yesu Imana yageze ahantu ku gashyamba k'Igetsemani, Matthew 26, umva icyabaye. Abwira Imana ngo niba bishoboka iki gikombe, yaratangiye kubona ari guswetinga icyo yakivanze n'iki n'amaraso ku bwanjye no ku bwawe, hasenga Imana ngo niba bishoboka iki gikombe kindenge. Imana yambwiye ati peti, iki gikombe ugomba kukinywa, that's it. Umva ukuntu Luka we yabivuze. Luka yaravuze ngo marayika araza amwongerera imbaraga. Mu bihe nk'ibi kintu ubukeneye ni ukujya mu marayika aze akongera imbaraga, naho icyo gikombe ugomba ahubwo apeti, bon apeti. No, mbwira mugenzi we ngo bon apeti. Yesu nimba byaramubayeho, Imana papa we byagira hano gahita imutera umugongo. Who are you? Nimba yaratereranye umwana wayo kubwa mission yagombaga gukora, wowe nturagera no kuri 20% ya mission Imana yaguhamagariye, utagira Imana ndabivamo. None hari n'abakristo babasazi mu mutwe, uzi cyabaye, barase Imana nudakora ibi ngibi ndabivamo, sinzongera rwose guterana. Wow, how immature are you? Imana muhuzwa n'ibisubizo. Mu gihe hari abagabo bitwa Meshaki na Shadraka bahagaze bareba umuriro bati wa mwami we, Imana niyo yadukiza, dore ko ibishoboye, kandi niyitadukiza nta cyatuma. Can I preach tonight? Uko umuriro bawongera sava, ariko twebwe ntidushobora guca bugufi ngo turame. Kubera iki? Bazi neza Imana yadutabara, itadutabara. Gabanya ubebe spirituel, my dear. Imana ugomba kubikora, nuko iko Imana waransezeranyije. Nagiye dukangisha Imana amasezerano, n'undi siko ariyo yaduhaye, niyo yayaduhaye. Iyo umuntu agusezeranyije ni uzi igihe agomba kuzasohoreza. Pressure yawe ushyira ku Mana, nta kintu na kimwe yongera ku Mana, nta na kimwe. Dore icyo ugomba gukora. You have to build a spiritual stamina. This is my prayer tonight. Tuvuge ngo hallelujah. Ugomba kuzamuka kuri level. Aya, ikibazo cyose kiza ukumva ntago ubaye shake, ntago unyeganyejwe. Paul, murabyibuka Paul mu byakozwe n'umwe bice 20 bingahe? I think ni 9. Umva icyabaye. Paul bari mu mazi, ibibazo biraza batama imizigo. Paul arahaguruka baterega ntacyo muri bube. Afandara mugate ko are you mad? Ntubona ibintu bihari. Araruhuka. Muri we azi ko atapfa. Kandi nono arabihuhura biba kandi no gupfa ni inyungu. Mani magambo, nabaho, napfa, byose ni inyungu kuri njyewe. Kankubaze gupfa kuri wowe ni inyungu. Uzi impamvu ugira ubwoba bw'urupfu, ntago urinjira muri papasi yawe.
security ihagije ku buzima bwawe uyihabwa no ku finding a purpose y'Imana ku buzima bwawe. Kuko you start to live when you discover your purpose. Kuri Paul rero yarahagaraka bati no, I cannot die. Tugiye gusenga, ukeneye ku building a spiritual stamina muri isi. Nutayubaka ngo ijye hejuru y'amarangamutima, I promise you, you will die. Ariko niwubaka spiritual stamina, second, uga finding a peace in Christ, trust me, ibibazo zazo bireba. Icya gatatu, Yesu yadusezeranyije amahoro, yabitubwiye, niwe mwami w'amahoro. Muhaguruke ku maguru yanyu, duhaguruke twese. Protocol idufungira hari inyuma, ndashaka ko dufata iminota 5 ya prayer. Amahoro yesataga aduhaku urengibazo tukabibona ibitariho tukagendera zamuri bigaza dusubire mino ndirimbo amahoro yesataga Uva ya magambo atuha regibirazo tukabibona nibitariho palagosa palagaka tajuza muri mwuka wawe tugiye gusenga Seca pata toco parado. Kubohokera imbere y'umuremyi wawe. Najya nkwibuke ko Yesu Kristo niwe muremyi wawe. Yesu Kristo niwe wagufominze, ni nawe waguhaya no mahoro. Tugiye kuzamura ijwi ryacu tubwire Imana, ubaka capacity zacu, ubaka spiritual capacity zacu, kugira ngo tubashe kugendera hejuru y'ibibazo, kugira ngo tubashe kubona amahoro. Zamura ijwi ryawe utangire usenge. Ndashaka kubona buri wese abumbura akanwa asengesha imbaraga. Biravuga ngo isengesho risenga mu mwete rigira umumaro muri byose. Humiriza ku maso yawe uzamuke mwuka, tangira usenga, senga zamura ijwi ryawe. Sindakumva, senga kurushaho ngaho, zamuka mu mwuka, amarira naza uyamene. Pariga zo paraga dege pariado jika pariga dogo pariado mubwire Esha beke deke balos seke paros rindo robo seke paria dara capacity on all leka so paria do so pariga seke roko tosa pareke de ikariba sante breke deke paraga sreke patos salama sika paria do sika teke parado breke teke seke riba lisa prakati ama katara babo seke peke taiba ikaraba senga esha pa topa Imani kuhimba salama rekete ke paliado rasu pragade velika su palakata rapa pa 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 resa bobo borobos ibrato maroso pariade seneme kopa pre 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 rekene maso reka so pariade siriba so pariga sopa rikete ke pariade selebo sa palaka ibrato pragade Riado sati palaga, rata tosalama, marusi kaye basopa, serebo kota rida ba, iya basata raba ba, fariga sopa kota, sekepele konte riba, iya kosalama, sa
Yes, in Jesus' name. In Jesus' name. Somebody shout hallelujah. Somebody shout a big hallelujah. Hallelujah. Shout hallelujah. Reka mbasabire isengesho ry'iminota itatu dusoze. Ndagusabye ufate mugenzi wawe mu kiganza. Wicaye wese ahaguruke. Dufatane mu kiganza. Make sure you are holding someone. Leka zobaraga diaba. Fata mugenzi wawe. Fata mugenzi wawe, please, please. This is a prophetic instructions. Hari isengesho risenganwa mu bumwe kugira ngo rigire imbaraga ndetse n'umusaruro ukomeye. Can you hold someone's hand, please? Yes. Jeke baregedege baragazaya. Umva neza. Bibiliya avuga ngo Yesu marayika aramanuka amwongerera imbaraga. Ari ku musozi Getsemani mu gitabo cya Luka niho babisobanura neza, not Matayo. Biravuga ngo marayika araza amwongerera imbaraga. Yesu abona imbaraga zo gufacinga umusaraba. Umusaraba wari uri imbere wari ikintu gikomeye cyane. Uwo muntu ufashe ntuzi ibyo ari gucamo, uwo muntu ufashe ntuzi ibyo ari kunyuramo. Tugiye gusamagara marayika marayika kugira ngo aze amwongerere imbaraga. Maybe ibyo bibazo Imana ishobora kuba yabigukuramo. Icya kabiri, kimwe ko wanabicanamo n'Imana, ariko ikintu ukeneye, ukeneye imbaraga z'Umwuka Wera kugira ngo zikwimpaweringe ubashe kurenga iyo sezo urimo mu izina rya Yesu. Tugiye kumusengera, ugiye gusengera umuvandimwe like never before. Usengesha imbaraga uvuge ngo ma ibyo ari kunyuramo ndasabye marayika wawe amwongerera imbaraga. Zamuka mu mwuka mu izina rya Yesu. Gaho zamuka dusenge, zamuka usenge. Sengera uwo mugenzi wawe, kumiriza ku maso yawe usenge. Sengera umuvandi mufashe ibiganza. God of heaven, yes, musengere, musengere. Ibyo ari kunyuramo, ibyo ari gucamo, marayika amwongerera imbaraga. Marayika amwongerera imbaraga. Jeke paliga dogo baragada. Jambrege dege baraga suya. Felika zo barrege dege baria. Rekete rekota raba. Iparikonte reposala. Ikaya babosata. Yes, rekete rebo rakoso paragada. Jambrege dege ba. Repetoko parade. Osa paligada. Seke pele konta gida. Jambrege dege ba. Serika tosu. Prakatiya ba. Matareko parade. Efaleka toka ba. Seke tere konte ba. Rakoso paragada. Jambrege dege ba. Reponde ba. Ikapalo prokosa la ba. Efaleka toka ba. Melika sopa. Jambrege dege ba. Lusa prekete kepa, lusa prekete kepa, se prekete kepa, raso to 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 to.
Ngo wakira amahoro ava muri Kristo Yesu. Umuryango wawe wakira amahoro ava kuri Kristo Yesu. Muri business yawe ndahanura amahoro ava muri Kristo Yesu. Mu bana bawe ndahanura amahoro ava muri Kristo Yesu. Ku muryango wawe wakira amahoro. Ishuri ryawe wakira amahoro. Mu izina rya Yesu. Winjire mu gihe cyihumure mu izina rya Yesu. Nyemera dukomere Yesu amashyi menshi. Tutaricara ndagusabye iri jambo ugomba kuri bibamo fata ituro ryawe nago twigize dutura fata ituro ryawe ufata icyacumi cyawe fata ituro utaratanga wumvugira imana ndasidinze uyu mugoroba nkeneye amahoro umugabo wanjye akeneye amahoro umugore wanjye akeneye amahoro urugo rwanjye rukeneye amahoro amashuri yanjye akeneye amahoro akazi kanjye gakeneye amahoro fata ituro ryawe musengere Shale kazo baragadi uyafite cash irukanka utere intambwe hano imbere hari basket uyafite kuri telefone baduhaye code online church please badushyire detail ho dukurikiri online make sure ko utanze ituro ryawe mu izina rya Yesu Kristo uyafite kuri telefone ohereza code ni 19 194 89 9 make sure kutanzi CD yawe utanzi turo rya bwe mana I connect with this message of tonight maleka zo baragadia palakus shabragadia palakas ohereza ituro ryawe musengere uyafite cash teri ntambwe rwose teri ntambwe uzashyire muri zino basket ubundi I pray for you laleka so palagadia shantalama amahoro Yes, atanga aduha ku rengi ibaso tukabibona ibitari tukagende abusi twese hamwe amahoro Yes, Satan. Sheli kaso baragadi baragadi. Falusa pregete ke baragadi. La pregete ke baratu satana. Shim pregete ki bragadara. Esham prakasu baregete ke baragadi. Falusa alikatore bragadara. Melikaso baregete. Feliz a Londra Bragadi sempre que te comparo ela so parigada chica baragazuya baragadi ay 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 tu cabivo anda ibitario I'm
muri biganza byawe Imana iho umugisha ubuzima bwawe Imana yagura imbago zawe Imana ikuvane hamwe ikugeza hanze isoni igisuzuguriro nta na kimwe kizakugeraho mu izina rya Yesu ndahanura ngo Imana yuzuze umutima wawe amahoro tubonera muri Kristo kuko Yesu Kristo ari umwami w'amahoro rekube mu mahoro mu izina rya Yesu imiraba inyanja induru ubuzima bugoye warurimo turasenze muri uyu mugoroba ngo iyo nyanja ituze mu izina rya Yesu turasenze ngo iyo nyanja ituze mu izina rya Yesu umwami w'amahoro wizeye aturishe iyo nyanja mu izina rya Yesu ndaguhanurira uyu mugoroba ibyo biganza byawe uzamuye bitangire byakire mu izina rya Yesu aho uzakomanga hose uzafungurirwe ibyo uzakoraho byose bizahabwa umugisha jyana ubutsinzi bw'Imana mu izina rya Yesu reka dukomere Yesu amashyi menshi ndebera abantu babiri babwire ngo uri umutsinzi muri Kristo Yesu leka zo baragada Yes. Munkurikireho gato mbabwira ibintu bibiri ubundi dusoze. Aba all ministers means protocol yose, security yose, worship team yose, media team yose, mem na staff n'abayobozi bose mu department kuwa gatanu hano ninjoro. Abayobozi banyu babahamagare tuzakora attendance list. Gusiba tuzadiringana so kwa gatano kuva saa 3 z'ijoro tuzarara hano dusenga tunasengera Imana kubwo umurimo w'Imana abazaza tuvuge ngo amen n'abakristo mubishaka mwumva ushaka gusenga kurara imbere y'Imana ni karibu ntago bihejwe gusa biba biri specific for all ministers cyangwa se abantu dukorana ku murimo w'Imana kujya dusengera umurimo w'Imana Imana ikomeze kutwagura icyakabiri vuga ngo icyakabiri vuga cyane ngo icyakabiri dimanche sangahe saa 9 z'umugoroba ndashaka kubasaba ikintu kandi nkomeje please dimanche abenshi ntago mukora kugira hano saa 10 saa 11 please ntago biri fair ndagusaba iki kintu ukeneye kwiga gusenga twashyizeho isaha imwe ya saa 9 kuva geza saa 10 ni saa tuba dusengamo ni saa tuba twiga gusenga ariko birababaza urabizi mu rugo iwawe birakugora gusenga urabizi ko utangiye gusenga ukumva prafira manutse ujya kubyuka ukumva urahwereye reveye uyumva saa 3 za mu gitondo donc biri confused ndagusabye ngwino wige gusenga saa 9 kurira kugiye kuki ukererirwa ukerezwa niki saa 10 ukabona abantu baraje saa 11 memu na saa 12 ari akazi sava ari meeting iri very important munda kubibabwira na mufisi yabisubiyemo reka mbisubiremo impamvu izazi kubuza guterana impamvu izazi kugukerereza uzaza ubanza uyi present ku mana ibwe ngo mana ndaza gukora ibi niyo mpamvu ndi bukerererwe ibi bintu urabona ari sawa imana nubyumvikanaho nayo uzabone kuza ariko twitoze gukorera kugihe twitoze kuboneka mu nzu y'Imana gusiba amateraniro si byiza ndabisubiramo gusiba amateraniro si byiza uyu mugoroba ntago muhawe umugisha ndababaza uyu mugoroba ntago muhawe umugisha ibaze nk'umuntu wasibye kandi ubwo afite ibazo bimuzonze araremerewe ariko abuze message nkingi yo mu gihe harimo oya mumba mbabare mumbwire ibaze nk'umuntu wasibye uyu mugoroba icyo kintu murumva ukuntu biri so sad ndagusabye kumisinga kwawe niko kumisinga message ya season Imana yaguteguriye urimo kandi iyo tuve hano mu nzu y'Imana tuhavana ubutsinzi tuhavana twumva twahembutse please ndagusabye dimanche ntukajye ugira izindi gahunda ushyiraho Wednesday evening va mu kazi va ku ishuri kibuno mpamaguru niko abanyarwanda bavuga uze wiruka ubwato uyu mugoroba mana ndifuza kunkora mu murimo saa 9 ku cyumweru hitegure hakiri kare saa 9 top ubuvuye ku kamoto uburi guparika winjire hano dutangire dusenge wige gusenga
ino prayer dukora nyuma y'ijambo, please don't sit ibintu by'ubunebwe. Hari umuntu ubugira umunebwe akaba nyiranebwera kanebwa katonge nihi ipushing ihingemo gusenga barabyigishwa. Intumwa zabwiye Yesu umwami twigishe gusenga. Niyo mpamvu mubona natwe tuba pushing, muhaguruke mufatane mugire kugira ngo witoze utoze umwuka wawe gusenga. Kandi uvuye hano usenze maze kubona testimonies nyinshi Imana itanga umugisha. Imana testimonies numva ziri crazy mu miryango, mu bana, na testimony yaba Shobi na mama muzashima Imana Shobi sibyo? Yego eh mama umubwire dufite testimony ikomeye. Ibi byose tubibonera muri no presence y'Imana. Ya gatatu, nimba Imana hari icyo yakoze, habe gito habe kinini, ngwino ushime Imana. Akumwanya tugira umuco wo gushima Imana. Ni gute Imana igusubiza warasenze ariko guhagarara n'uvuga ishimwe ryawe bikaba ikibazo. Hano dushima mu buryo bubi, ushobora kuza ukabyivugira, wakumva ugize ubwoba, wakumva ugize hari abantu bajya bavuga ngo ngiye guhagarara imbere. Andika iva zazazano abisome cyangwa nundi ashime Imana ku bwawe. Itorero twese dushime Imana ku bw'imirimo Imana ikomeje gukora. Murumva atari ibyo? Ndababaza, murumva atari ibyo? Gushima Imana nzabigisha mu misiri imbere, ariko hari imibanga ikomeye. Iyo ushimye Imana iranezerwa kuko itura mu mashimwe y'abana bayo, ikongera igakora n'ibindi. Ariko Imana ikoze bimwe ukabigumana. Dore ibintu bibiri biva mu gushima. Imana yongera ikabikora kuko itura mu mashimwe y'abana bayo, ikazamurirwa icyubahiro kuko yaravuze ngo icyubahiro cyanjye sinzagiha undi. Icya kabiri, ubuhamya bwawe n'ishimwe ryawe rikomeza bene data nabo bataragira muri icyo gihe, bagasubizwamo imbaraga bitewe n'ishimwe ryawe. Please ndagusabye, dufite abantu benshi hano babonye akazi, dufite abantu benshi bakize indwara. Hari umuhungu wanjye ntaheruka, muribuka wa mama twasengeye afite umwana ufite ikibazo, umusaza wasengera hano umwana yarakize completely. Ako si muheruka di oya ndavuga hari umusore musaza we brother we administration muje kumukurikira. Donc ndabasabye miracles zakoretse, ibitangaza Imana yakoze, ishimwe Imana iguhaye ngwino. Yego Imana ibaho umugisha. Ikindi ku itariki 28 hazaba ari ku cyumweru, iki cyumweru kizava zaba ari reventeye undi hehe koko, iki week izavaho Sunday ikurikira Sunday tuzaba dufite assembly generale. Please tuzatangira amateraniro nk'ibisanzwe saa 9 prayer, twakire worship team kuva saa 11 top kugira saa 12 tuzaba dufite umwanya wo kuganira. Turifuza kuganira nk'aba member bose ba church, turebe ibitagenda neza, turebe ibyo twongeramo, tubabwire like plans dufite, gahunda ihari, n'ibikorwa byose by'itorero naho turi kwerekeza muri kino gihembwe cya kabiri kugira ngo ibintu bigende neza. Ndagusabye if you are member please don't miss. Nimba ukora ubwo ndasaba n'abantu baba mu ntara, please administration baze kudufasha kubahamagara kugira ngo babe basaba ama permission baze tuganire turebere hamwe umurimo w'Imana aho uri kuva naho uri kugera. Igihe cyose itorero ritisubiramo checking observation wirebe ntagumenya ndetse naho uri kugana. So ni byiza nk'itorero nk'abanyamuryango mwese twicare, ibintu byose ntago bizava mu mutwe wanjye, ibintu byose ntago bizava mu mutwe wa mami cyangwa uzava mu mutwe wa staff, no, namwe dukeneye ibitekerezo byanyu kugira ngo tutere uburyo tugahidinga ibintu. Murumva ibyo bintu atari byiza? Ni byiza, ngatubikomere amashyi. Ubwo rero nsoza ku cyumweru saa 9. Ikindi, kuza wenyine ni bibi. Mbwira mugenzi wawe kuza wenyine bibi. Mubwire bibi kuza wenyine. Please tumira inshuti yawe, umukolige wawe, twa tubandi twose muziranye, tubwire ngwino kwa Yesu aguha amahoro. Tubwire ngo haleluya. Shobende hari umukristo twari turi kumwe hano akorero nsige ndonduga nimba rugusaza nabyo birimo.
anyereka inshuti ye darati inshuti yawe ati ah dawe tuzamutumira ze mu nzu y'Imana naramureye narati mana yanjye so uturatubande twose muziranye tubwire tuzi bajene muri hano muvuge ngo amen don't come alone Yosuwa yaravuze ngo ngewe n'inzu yanjye zana famiye yawe cousin your brother your sister your mother your father ba mama ba papa muri hano please invite abandi ba papa invite abandi ba mama paze duhabwe umugisha n'ijambo ry'Imana afishe igisohoka ejo zaba yasohotse ya dimanche please yi posting Thursday post Friday Saturday babwire kandi ibintu byo gushyiraho na na caption dukizeho ntago ari byo babwire muze yowe muze muze murebe Yego yesa ba umugisha turabakunda cyane nana ka emotion mugize vraiment cyangwa ibi ni bya bibazo by'iminsi anyway amahoro y'Imana bane namwe reka ntuta udahoberanye hobera abantu bangahe musuzanye mumenyane amahoro y'Imana bane namwe shalom shalom